Karibu mugabo mwiza. Mugabo mwiza. Mariza. Ubu igiye banza ngunyagurika niko uzaza ubyemeye. Ariko ushaka ngo igihe nakubwiriye ngo singusanganga na n'ubu uracyara ariko uba muzima mugore wamuzimara cucu gusa Mariza we icupa ni icupa kumva amatwi arimo arya umva ingereri abona amatara arimo yaka bigenze bitera niko bigenze siko utavuga bigenze bite Karibu. Nuko murariye murahaze ubu wasanga gutyo kintu wacu waritukuje warasize iminwa n'ikazina nanjye simva hano mugiye kujya mungaburira mu ntunge guhera ku wa mbere kugeza ku cyumweru ntabwo buriya buzima nanjye nabushobora kuri zese uri kubona mutarampemukiye koko nk'umuntu w'umuvandimwe uba ahantu hameze gutyo ufite ubushobozi bumeze gutyo ubizi ukuntu iwacu hameze mwagiye mureka kwirengagiza ariko nyine umwanzuro wo nawufashe ubimenye ko ntari bwave hano Icara. Ese ko mbona ufite ubwoba? Umva si kumanuka erega intebe z'iwacu waricara gukumva urafasha Ni isi wanyu nyine mu cyaro. none ndicara Icara unyongerera stress. se nta kintu uzibwa Ntacyo uba tuzi. nareba ahantu muba warangiza ngo muraburara Ngubu ndeba. Maze iminsi 3 yose nta kintu ndakosa mu nda. niko ubaye kimwa Nta kintu ubaye? nta kintu ubaye kandi ndimo ndumva injeri amatwi nkabona amatara yaka nkaba bigenze bitera kamenya hanze mbanze menye ibyari byo ndumva nazi ukuntu umeze twaravukanye ariko ndakuzi
mwene mama rwose niba ari ikintu ufite wanyera kuko na kera kose ndakuzi nese unzi ndi igisambo koko ariko se wambwira ngo bahantu nka hano ukambwira ngo uraburara ibyo bintu bibaho birashoboka ariko muvandi ntabwo uzi ibibazo biri kubera muri runo rugo umva ibibazo by'abakire turabizi ngo ntabwo mwagiye ku mazi kuri pisine mujya mubura ibiryo ibyo ni byo bibazo uzi abantu bagira mu buzima tega amatwi nkubwire mukuru wawe ubu ngubu yarasaze yabaye umusazi skunganze ngo ubyagenze gute je nariyakiriye yabaye umusazi ibintu uri kumvira uzi nk'ubu ngubu wajya kubona ukabona ari injararaza ajya hehe se shatuza njye narabimenyereye gabanya imiteta aho yarasaze yabaye umusazi ukunyinisha ariko ndagukinisha se ngo bimarire iki tuza reka nze ndeba hano nikopesha dodo n'ubugari maze mutekere maze mwakire sibyo naho ubuzima hano mu rugo ubukire wari uzi twari dufite kandi nanjye muvandi kandi no kwihangana kubera ko dusanze muri ubu bukene ihangana sibyo urabizi nta kintu nakwima sibyo nta kibazo genda ahubwo se mama ameze gute yenda ariko uragaruka ndabamubwira nureba ko nanisonze ubuse iwacu tuba duheruka kurya sawa reka ngende mu rugo rumeze gutya haburamo ibiryo ibyo ntabwo bishoboka ntabwo bibaho dore ko nta kintu kirimo inzara yo mu cyaro ntabwo inzara yo mu cyaro ari zisa ntibaheruka kurya ahubwo ubu nkomeje gushaka ntabyangira nanahaze mu buyabyarura bitwa ngo uzantunga ku neza no ku ntabi uzantunga barashiri ubu mfite ikibazo gikomeye cyane ubu ibyo ndiye byose bimanuka nabiryo nsigaye ndya ngo bimanuke bigere ku nzoka kubera ikibazo cyawe none n'umuryango uri hariya nawe ntunyoroheye ntugora buri kanya bamamagara bambaza eme ni ikibazo gikomeye cyane rero yavuye hano ambwira ko agiye mu birori kwa gatanu kugeza na n'izi saha ntaragaruka baramubwire ikintu tugiye gukora ni kimwe tugiye kumushaka ugacaha nkacaha tukareba ko ari ikintu twagira tukamubona ntabwo twakwicara hano mu rugo ngo amaherezo yaba yaheze ni uguca hariya nkacaha tugahuriza hamwe tukareba ko twamubona ntabwo byazakunda sheri twavuze ibintu byinshi ariko ntibagire no kukwakira kamuzanira icyo kurya n'icyo kunywa umugabo wagira umugore yagira niko byihutane di utane dore umeze neza urasa neza mana yanjye nari ngukunda cyane fata icyo kunywa kano kantu kabona gute utsimbira ngo duhure nahise numva ndishimiye numva nishimiye guhura n'umukunzi wanjye bitanshimishije cyane hagati aho ngaho ariko wari ubwo twavuganaga kuri telefone wari wambwiye ko uzazana umucuti wawe ukamunyereka
ko hari ibyo ndashaka kumbwira tukavuganaho byamugendekeye bite ko mutazanye. Andre yagize akabazo gatuma ataza vuba ariko mu kanya araje. Okay. Noneho wenda tumutegereza ubwo ngubwo araza kubaza ariko nyine bafata agafanta ukabona nta kibazo. Sibyo? Cheers. abasazi bayakunyiruka abasazi harayijya abasazi